narakiriye kiraniga mbese kimwe nagisigaranye mu ntoki ikindi kiri mu muhogo nabuze guhumeka nabuze kuvuza induru ndabireba nkumva ndabishatse ariko nakibuka ko byigeze kuniga kuko mu buzima sinjya mbihahira na madamu. Yes, reka rero nongera kubaha ikaze mwe mwese mukomeje gukurikirana yawe TV uva mu magambo werekana ibikorwa muri 2020. Ngewe ndi Rwanda, kora subscribe, ukore like, ukore share, ukore comment kugira ngo ukomeze gukurikirana ibiganiro byacu. Mwifuza ngo usura imbuga zacu za Facebook ni yawe TV, Instagram ni yawe TV. Sasa uyu munsi rero mbafitiye inkuru idasanzwe, ni inkuru iri tuzindi inkuru zose twakoze muri no mwaka 2019. Uyu munsi mfite umugabo ikijumba cyari gihitanye, mfite umukobwa ikijumba cyari gihitanye. We ni n'umusitari mumaze kumenyera mu bintu byinshi, sinirwa mvuga ngo atwibwire kuko muramuzi kuri yawe TV ndetse no mu bindi biganiro bitandukanye akorera ku Isango, harimo nka inkuru y'uyu munsi yatangira twibwira. Nitwa Claudette namenyekanye mu nama y'umunsi. Nitwa Nsenga Emmanuel. Uzwi ku bijyanye n'amashusho bijyanye n'ibyo. Yes, rero mwese muhuriye ku nkuru idasanzwe, muhuriye kuri story idasanzwe, story ya Claudette. Story nayumvishije mpita nibuka ko hari undi mugabo noneho nawe nzi ikijumba cyari gihitanye noneho wavuye no mu bukwe. Claudette, wowe ikijumba cyari kiguhitanye gute? Ibintu kubivuga bintera isoni kubera ko hari inkuru zo mu bwana rwose munaterwa isoni no gusubiramo amaze gukura. Narindi mutoya nigaga muri primaire, ndi umukobwa ukunda kurya buri kanya, numvaga nyine nshaka kwibikira nk'akantu ko kuza kurya mu gihe abandi bose baraba bumva inzara ibishe nta biryo bihari bitarashya. Bampa ibiryo ngo mbijyane ku meza, ibyo biryo byari ibijumba ndabijyana ndavuga ngo reka nibemo kimwe hanyuma ndaza kukirya ya masaha yanjye yo gusonza ageze, kuko nari wa muntu of course nari maze kuba mukuru, ntago bagombaga kujya bahora bansigira ibiryo nk'umwana wo muri primaire cyangwa umwana wo muri gardienne nibo usanga babikira igikoma, ibiryo bya saa 10 bya saa 4. Nari maze kuba mukuru, umukobwa ugeze mu wa 5 mu wa 4 primaire abari mukuru. Rero ndavuga ngo reka nkibe inzara yanjye, nagiraga inzara nkenda gupfa. Ndakibika. Ubwo bamaga ibiryo kubirya simbimare, uko kutabimare rero bigatuma nsonza buri kanya. Nyibitse ngifashe numva umuntu araje ari kuzaza nko muri koridoro y'ahantu narindi. Ndavuga nti ndagihisha hina nambaye imyenda udafite umufuka, ibijumba byari binini kwa kundi bikwisahani babibaze, nta kuntu nari kubigenza, nta hantu nari kugishyira. Ndavuga nti reka nkirye. Ubwenge bwanjye niko bwatekerezaga gufata ikijumba kingana gutya ntago nari bukirye mu masegonda, birumvikana. Narakiriye kiraniga mbese kimwe nagisigaranye mu ntoki ikindi kiri mu muhogo nabuze guhumeka nabuze kuvuza induru. Wundi wari uri kuza muri koridoro nyine ni mutantine wanjye ati muze murebe umwana arapfuye. Abantu barahurura, abo ntashaka ko babimenya bose barabimenya. Ikijumba kimeza umwuka mu muhogo, ukajibona uruntu rwabyimbye rungana nka gutya. Ubwo bamwe bari kubifata nk'imikino. Musaza wanjye ati nimukubiteho ingumi kiragenda. Mama nawe ati umwana wanjye arapfuye, muzana amazi. Mu rugo habaye nka sirikwi kuko abona inzu igiye gushya, buri wese babyigana baje kushungera, baje kureba ati bigenze bite, abandi muzana amazi, abandi batereka dukubite ngo mbese biburusa ko umva ntakubeshye cyamanutse kubera imbaraga z'Imana. Nabundi narimfuye. None wowe ubu ngubu ikijumba gifata nk'iki kuri wowe? Sinzi nta nubwo usibye inzara y'ubwana, ibijumba naje gusanga atari mu biryo nkunda rwose pe, ntakubeshye. Nshobora no kumara imyaka 2 ntari y'ikijumba ntibigire icyo bintwara, ariko cyari kinyishe simbizi. None emotion wagize hano, hari n'undi mugabo ku ruhande rwawe uri kubona uhuye n'umuntu mufite story ihwanye neza nuko nawe ikijumba cyari kikwishe kandi nawe ikijumba cyari kimuhitanye, wabyakiriye ute? Nabivuze akajya aseka, nkajya nibaza impamvu ari guseka, kumbe sinkamenye ko ari ndi kumwibutsa ibyamubayeho nawe. Ariko ibyo biratangaje, ahubwo nawe nababwira uko byamugendekeye. Yes, ndi kumwe n'undi mugabo rero muri kubona hano. Nawe story yawe imeze gutati, wowe ikijumba cyari kiguhitanye uvuye mu bukwe. Murakoze. Ngewe ikijumba cyari kimbitanye
mu buzima bwanjye nakundaga ibijumba dore ko ari nabyo byandeze. Ariko ndibuka umunsi hari haciyeho iminsi 2 tumaze gukora ubukwe. Madamu ategura ibyo kurya, abanza kuzana ibijumba mu cyumba cyanjye. Ngewe nihutira gufata ikijumba, agiye kuzana icyo ndi bufatishe kindi. Ikijumba ndagifata, nkimara kugifata ndakirya, nkimara kukirya kiraniga. Kimaze kuniga, iyo kubera ko byambayeho ndabizi cyane, iyo ufashe ikijumba ukakirya kikakuniga, nta mwuka ubona wo kubwira umuntu ngo ngwino ntabare. Ngewe rero nta kundi nari kubikora, ntabwo nari gusanga madamu aho agiye gushaka ibintu byo gufatisha, ahubwo nahise ko njyama ku gitanda kuko nari mu cyumba cyanjye, njyama ku gitanda, nigaragura ku gitanda. Madamu akiza mu cyumba n'ubundi azanye ibyo twari gufatisha ibijumba, asanga ndimo ndigaragura ku gitanda, kuko mu buzima bwanjye ndi umuntu ukunda kuburaga cyane, ariko wagira ngo ni ibya bindi byanjye bisanzwe byo kwikinira, ariko sinakinaga, ahubwo uwo mwanya nari ndimo ndasamba, nari ndi mu rupfu birumvikana. Madamu rero atangazwa n'ibyo ndimo, ariko Imana yo mu ijuru iramukoresha, kandi mbona ko ari imukoresheje, kuko uri kumva ko nakubwiye ko mu buzima bwanjye natunzwe n'ibijumba kandi mbikunda, ariko Imana iramukoresha ku kanya. Araza, numva ankubise mu mugongo, kuko nari ndyamye ku gitanda ndi kwigaragura, akinkubita mu mugongo, bwa buhanga bw'Imana utamenya. Ikijumba numva kiramanutse nk'unyweye amazi. Numvishe ikijumba kimanutse nk'unyweye amazi. Muri ako kanya ngarura ubwenge, nshima Imana, njya nabwira madamu ibyari bimbayeho. Ariko by'ukuri nguko uko ikijumba cyangize nongera kubaho, njya mbyibuka ngashima Imana. Natunguwe nuko numvishe hari undi muntu ikijumba cyari kishe, birantungura cyane, biranangaza. Yes, amatsiko menshi. Noneho ubu wowe n'ikijumba mufitanye irihe sano? By'ukuri byaje kugeraho ubuzima burahinduka. Bya bijumba nakundaga sinaba nkibikunda, kubera ko nari naravuye mu cyaro, narageze mu mujyi. Ibijumba ndabyibagirwa, ariko iyo ngiye mu mujyi nko muri Simba, hakunze kuba hari ibijumba bimeze ukuntu, ndabireba nkumva ndabishatse, ariko nakibuka ko byigeze kuniga, kuko mu buzima sinjya mbihahira na madamu. Nakibuka ko byigeze kuniga, nkabireba gusa nkumva sinabirya. Sinavuga ngo ibijumba mbiriye napfa ntacyo naba, ariko ni ibintu ntajya ngirira peti mu buzima bwanjye. Bivuze ko kuva ikijumba cyakoniga neza nk'umugabo kikakwemeza, wavuze ko utakongera kurya ikijumba? Ikijumba ntabwo navuga ngo sinakongera kukirya, niyo nkiriye nkirya barakinomba. Oya, ntabwo bakinomba, ahubwo nkirya mfite impungenge, ariko hafi aho hateretse icyo kunywa cyangwa se icyo gufatisha, ariko nta nubwo njya nkigirira peti. Nakirya bisanzwe, ariko nabwo kukirya nkaba mfite kondisiyo, ngavuga ngo ese amazi ari hafi, ese agafanta kari hafi, ariko ntabwo navuga ngo nabivuyeho burundu, usibye ko ntajya nanabigirira peti. Urumva ko ngewe n'ikijumba twagiranye inkuru mbi, ntabwo nakubwira ngo nabigirira peti ngo nkabikunda. Twagiranye inkuru mbi cyane. None ukibona uyu muntu, none ukibona uyu Claudette avuga ko nawe ikijumba cyari kimuhitanye, nawe ikijumba cyari kiguhitanye, wabyakiriye gute? Nasanze mu buzima bw'umuntu abantu bafite byinshi bahuriyeho, bafite byinshi bakicara bagatanganaho ubuhamya. Ubu nubwo turi kubivuga turi babiri, ariko ushobora gusanga hari abandi baguha ubuhamya, kuko ngenzi umugabo umwe iteke ryigeze kwica, ariko by'ukuri baje kureba icyo yabaye akajya batungira amateke, ariko ntibamenye by'ukuri icyo ashaka kuvuga, ariko akabajya batungira amateke imbere yabo. Nyuma yaho bamujyanye kwa muganga, barebye
icyamwishe basanga ni iteke ryamwishe, ariko abantu baravuga ngo nyamara kare kose twabonaga atunga ibiganza ku mateke yarari aho imbere ye. By'ukuri rero abantu bafite ubuhamya bwinshi, abantu bafite ibyo kuvuga, nuko ahubwo abantu batajya bagira akanya ko guhura kugira ngo baganire, ariko byanejeje ko nahuye n'umukobwa nk'uyu, umukobwa mwiza nk'uyu, akambwira ko nawe ikijumba cyamunize. Ubundi ni igitangaza, njye nari nzi ko abantu b'urukara nkanjye ari twebwe ibijumba bishobora kuniga, ariko natunguwe nuko umwana w'umukobwa nk'uyu yarya ikijumba kikamuniga. Yego. Yes, noneho ubu Jide, njyewe mbabarira umbwira aka kantu, ikijumba cyarakunize wowe, madamu wawe none wamukunze kangahe? Yagukijije urupfu rw'ikijumba, wamukunze byikubye kangahe? Urakoze kumbaza aka kantu. Mu buzima mpora nshimira madamu, kuko nubwo mubimbajije ariko nge biri mu bintu, ubundi hari igihe umuntu ahura n'urupfu akarubara, ariko biri mu bintu bijya binyereka ko icyo gihe nari mpfuye, kuko bibaye hashize imyaka 11 bibaye. Urumva rero njya mbaza Imana ngo siyo ntaza gukora ubukwe ikijumba kikaniga nari gutabarwa nandi, ariko Imana yo kabyara njya ndeba madamu wanjye bikarushaho kumukunda bitewe n'ako kantu yankoreye, nawe arabizi, by'ukuri arabizi. Yego. Noneho akimara kugukiza ikijumba, ni irihe jambo rya mbere wamubwiye? Nta rindi jambo namubwiye ibyambayeho, ibyari bimbayeho. Nawe arambwira ngo yarazi yuko ari za burage zanjye zisanzwe, mubwira uko byatangiye, muha ubuhamya nk'ubu mbahaye, ariko nta kindi namubwiye kindi, gusa nawe byaramutangaje, araseka cyane, kandi koko byari ngombwa ngo bimutangaze. Nta kindi nari kumubwira keretse ibyari bimbayeho ako kanya. Claudette, we bakigukuramo ikijumba ni iki watekereje? Reka mubwize ukuri, ikintu cya mbere ukora ni ukuvuga ko waruhuye n'urupfu, kuko ntago nzi nk'umuntu bigeze kuniga niwe wabyumva neza ibyo turi kuvuga. Umwuka urahera, ntago uhumeka, ntago unyeganyega, nta nubwo wabasha guhamagara umuntu ngo ntago bugishobora. Kimaze kumanuka navuze ni Imana mu ijuru ishimwe, ariko ubwo hehe n'ikijumba uyu nkirebye ndagitinya, uhita wumva nyine bajya bavuga ngo yagukanze niba inturo nyine ikintu cyagukanze byanze bikunze n'ibigiye uhuye nacyo ako bakarongera kakazamuka. Ikijumba cyankoze. Yes, rero iyi yari yawe TV ngene Remy Rwanda, story y'ikijumba nahirangiriye. Bantu mugira umururumba w'ikintu kandi ibintu biba ari ibyanyu, mubirekera babonago wari umururumba, ahubwo bari barimo batabara ibifu byawo. Uva mu magambo erekana ibikorwa. Iyo ni 2020, kora subscribe, iyo ni yawe TV. Turabakunda.